Amen. Muraho neza. Mufite amahoro. Reka dusenge. Mwami Yesu turagushima. Twishimiye kuba hano kubw'uyu mugoroba. Niko wabishatse, niko wari warabiteguye. Turabigushimiye ko wabisohoje. Uhagaze imbere y'imbaga y'abantu bangana gutya kubwo kugira ngo tuguhamye udushoboze, kuko ibyo tugiye kuvuga si iby'abantu, si n'ibyacu, ni ibyawe. Uduhe imbaraga aba bicaye. Namenye neza ko hazaba iyo umuntu aza atazi yagiye, akicara atazi ibyo arimo, agahaguruka atazi yagiye. Bibaho. Ariko uyu mwanya bene data bafashe, ntubapfire ubusa, ubahe ubwenge, ubahesha kumva no kumenya icyabazanye, ubahe ubwonko butuma bamenya agaciro ko kuba hano. Hari abantu bageze bakurikira Yesu ntibamenye icyo icyabazanye, bamwe ngo bakamukurikira kubera ko Yesu aho yabagari baragaburaga bararyaga, ikaba iyo mpamvu. Hakaba abandi bamukurikira yuko babonye akora ibitangaza bakavuga ati ibyo ari byo byose nanje nshobora kugegwaho. Hakaba abandi bamukurikira kubera ubwenge bumurimo kugira ngo bunguke. Dusenge aba bantu rero kugira ngo bagabane kwicara ikintu kirenze iminota 20 isaha umuntu atakaza, n'ukuba mwisi umuntu atazi icyayi imuzanyemo. Zaba birutwa n'uwapfuye, kuko uwapfuye yarigendeye. Ariko kubaho umuntu atazi intego zo kubaho, niko kuba mu materaniro utazi icyayi amuzanyemo. Ariko Mana udufashe, uduhe ubwenge n'imbaraga zidushoboza kumenya agaciro k'icyatuzanye no gusingira icyo ushaka ko dusingira. Urakoze ko byose ubidushoboza kandi ukabiduhera ubuntu mu izina rya Kristo. Amen. Murakoze kwishyira hano kugira ngo mwumve kandi kugira ngo mugabane. Imana ibahe umugisha. Amen. Amen. Mwegerane mwese. Intebe ziri imbere yanyu muzicareho. Mubikore vuba, icyo ni ikinyamurenge kandi ndabona mwese muri bo mubyubahe. Intebe ziri imbere yanyu. Uri iwe ntahaye yumva. Kwani usiki yiruga. Tuma abakongo muza musumbuwana niki. Kuki mutaza muha agaciro icyabazanye. Protokoro kandi biba muri twe. Protokoro aza kuzana gushoreye akaguha iheshima agiye kukwicaza. Aho kubaha icyo ashinzwe ukicara aho ushaka. Kubera iki muza mubikora mu makanisa ya bene wacu? Kandi ibi biza bigaragaza ko hari icyo mutaramenya. Ubundi kumenya, agaciro ko kumenya, iyo umuntu yamenye ntaza asa n'utaramenye. Bambaye ikizame cyo kuvuga ngo rimwe guteranya rimwe ndabizi ni kabiri, ariko umuntu utabizi yo ashobora kugera kuri 5, akagera ku 10, akagera kuri 20. Siko ingaruka rero zo kutamenya ni ukutumvira. Iyo bavuze ngo gira gutya ntubikore, izo ni ingaruka zigaragaza ko mutaramenya. Ntabwo kumenya ari ugusirimba no kumenya si ukuba mu ikorari, kumenya si ukuba umudiyakoni, kumenya si uguhanagura intebe, ahubwo icyo ni ikinyuranyo no kumenya. Kumenya ni ukumvira. Iyo umuntu ataramenya ni ikicwa ngumu. Ini kichwa ngumu afite umutwe utumva. Bibirizi bangwe igifunugo gihura mu isekuru ni bibirizi bivu ngo nti chonoga ufashe isekuru ukazana na ya mihini iwacu ugashira mu igifu maze ukagikubitaho umuhini
giti cyo hinduka kizakiva mwari igifu kandi ninge numuhini ukomeye kuba mwikanisa utaramenye ukuri wori bamwe mukajengu kikibuvira ukaba muri kades ntumenye ukavamwe ukaja muri methodiste nka ryo dini baza bavuga ko ngo ari ryo ryukuri naho ntumenye ukavamo ukaja mu bakomite ninkabo bazi ko ari bo baba hafi y'Imana nabo uwo havuta menye ukabavamo ukaja mu bakatolike nibo bazi ko Imana ivuka iwabo nawe uzuwa vuta menye ukaja mu bisilamu nibo bazi ko inzira z'ukuri ari bo bazihagazemo nawe uzuwa vuta menye ukuri muzimbamu mwakuze bababwira ikorari mukura bababwira ngo nimuze mwikorari mukura bababwira ngo nimuze gusenga ariko ntibabigisha ese iyo umuntu avuyiriye hanze akazamu umuntu uzuzamu no kwanza ni umuntu usute ni umuntu uteye ute ese iyo umuntu ageze muno aza yitwara ate ayo mahame ntibayatubwiri iwacu batubwiye gusa kuza mwikanisa ngo tumare niyo mpamvu uzubona muza muba mwikorari mukayiteranira mwe abantu bakabyarira abandi baba mwikorari imagine mukaririmba Yesu mutamugira mu mutima none woririmba Yesu wamarukaje gutera uwanyina iyo forumire mwebwe muza muyiforumire gute un plus un égal à d none kuki mwebwe muza mutora forumire ivuga ngo un plus un égal zero iyo forumire mwebwe muza muyitora gute ni gute umuntu yoba mwikorara aririmbira Yesu ariko yamara akahazara abana nta mugora hagira timuseke mufate USB muyicomeke mu machine ni mumara mukurura ibintu byose biri mu machine nje ndi machine mwebwe muri USB timuseke mwumve gusa tibizabiba tabene wanyu muzi bazababikora ibyo izi ni ingaruka zo kutamenya ndahera kuri iki navuze iyo bababwiye ngo mukore kino mwikaniza kubera iki mutazamucumva ngo mugikore kandi mumaze gusirimba mumaze no kuramisha ese mugira amatwi yumva Imana mukuramya ariko mukagira amatwi atumva Imana mu ijambo mugira amatwi yumva Imana mugisirimba ariko ntimugira amatwi yumva Imana muri discipline Amen. Jewe sindumuvuga utumwa wa undi wo kwiruka ngo tubanze tugeririye. Nzambona Yesu yarampaye nko kuba nkamwarimo guhugura. Bishobora kutabafasha ariko bizabafasha nyuma y'imyaka ibiri. Nutabyumva none bino uzabyumva nyuma y'imyaka ibiri. Kandi uzagira perte kuko ikintu wari kumenya none ukacumva nyuma y'imyaka ibiri uzagira igihombo. Semvuze gute? Nuko nyine singoresha umwanya munini ndashima Imana ko mbaye hano irikanisa ubu nubugira kabiri ndirimo turabashimira kutwizera kwizegwa ni ikintu gikomeye no kutizegwa ni ikindi gikomeye ariko kibi iyo umuntu atakugira icizera akabatogweza ifaranga ze nguzijane umoje nushaka uzogenda usubireyo kurya hari ibintu binini ubukibuze mu mana iyo ubona umuntu atinya kugweza amafaranga ngo yashire runaka nushaka uzagende wimenye ko uri umubandi nk'aba bantu bazabambura abantu impamvu bitumya gutinya buriya haba hari ibintu bikugize bimutera impuhwe yuko atogutuma ariko yibona umuntu afasha amafaranga yatayashize muri envelope atageze gute ngo wa ngo ngaho uzonshirira umuntu Rwanda buri nagacira guha mu mutima we ni ndangagacira aba yarakubonyeho zituma yizera akavuga timwagaza mubona ubu bimaze gushira n'abanyamurenge bake babisigaranye ariko abanyamurenge bimurenge wageze umuheza amafaranga y'inka yose iyo yamuhaye ari amadorari ntiyageze yashise ari amanufu iyo umuhaye ibiye zitatu za $100 ubwo ni dolari 300
yageze azijana ukambwira ngo uzozimperera uhora imbere wabasita yageze azijana akagenda yagera nyabugogo agapiga isimu uhora imbere uriye papa njewe ndi kugisimende ejo cyangwa ubunyine uze duhure hari ubutumwa bwa mfite idorare magana ane ariko abantu akagenda agafata idorare akazivunja manuvo agakuramo nko kutuntu yamara akamushira manuvo kandi uko nyiri kumutuma ntiyigeze amubwira ngo azozivunje bakagweza amafaranga y'amanyakenya ngo yeye ngo ugeze ku mupaka ngo reka ngo uyavunje ngo abe ngo amanyarwanda wamugiriye impuwe se y'umuretse nti aba forex biro ntazivunjira wenyine izo ni ukugira indangagaciro gake zo kumenya imana ngizo ngake agaciro ko kumenya ngake agaciro ko kumenya ntabwo ari ukuririmba biriya bizabiza nyuma biri nko ku murongo biri nko kuri biri nko kuri word ko murabona word yiri niyo kuririmba kuri no gusirimba kuri kuri word ariko indangagaciro zo kumenya ziri hano muri Silowa naho twebwe indangagaciro zacu ziba kuri word ariko igisirimba kikaba hano muri Silowa ese rero ko murabyumva cyangwa nashize muri filozofi ko birabasiga nshatse kuvuga iki twebwe twaririmbye mbere yo kubanza kumenya kuririmba niki ubundi ntawuzuririmba ataramenya iyo tumaze kumenya kumenya kudutera kuririmba ariko twebwe twaririmbye tutaramenya dusenga tutaramenya dutanga tutaramenya niyo mpamvu ibyo tuzadukora kwanza bajya abantu mwatanze amafaranga ko hano batarahapfa twatanze inoro ni inoro zigoye kubona nta bantu batanze bari hano kibari abapokeza sha turahemba none uzuhembwa uri mu ideni ikanisa rikaguhemba ufite iyi kanisa ideni nturyishure gayi wiseka aho se naho guseka naho kurira ahubwo nibiga mpayevuga donc ni umukozi w'ikanisa iwarada ikanisa umwenda ni nka wa muntu Yesu ngo yababariye umwenda kandi uyu mugani mwese urabakoraho si uriya mwana wenyine banza ureka guseka iyo shambure yireke Yesu ngo yababariye umuntu ideni wari ufite ideni rito ngo arimubabarire bamukuye muri prison yamaza ngo yamafata mugenzi we iwe ngo yari mu mwenda munini ujya wari muri prison ariko mugenzi we amubereye mu mwenda muto yamamubwira ngo ubunyine uranyishura hano Yesu yari akirango aramubwira ati sewe ariko umenya icyo tugukoreye wewe nkubabariye umwenda wari ufite munini none wewe unaniwe kubabarira mugenzi wawe umwenda muto Yesu ngo yamategeka yamavuga ngo kubera yuko atamenya agaciro cy'icyo twakoze kuri we nimumusubize mu buroko prison nayinjiye Yesu azadukorera ibintu binini akadutegaho ko tumure tu ni reciproque mwagaza mubona ga fresh kagaza kaza muri mathematique sinyizi cyane ariko kara ga fresh ndakaza mwagaza mukabona ni reciproque kaza kagenda gutya kaza kagenda gutya kagera hano kagasubira kakagaruka kakagera ni ukuvuga ngo karagenda kagasubira kakagaruka Yesu azaduha agategereza ko dushima ibande bantu bita nje wa matara yanje nubwo batayaguza ariko nasize nishuye twari twavuze ngo tugure itara rimwe ryaha nirindi ryahariya nirindi ryahantu haba umuco nyine mwinshi ubwo nyine yagiye mu kigega mwa mwaraguze ga matara nico twayatangi aba bantu bitanze hano none ko ndabigisha rino somo gute mukiri mu ideni kandi mufite ifaranga muhaye mu urishura ndi serie ntabwo ari comedy
cumwe nibwo ufura nibwo ubukristo nibwo bunyangamugayo niko gukorera imana yego timutegereje Yesu kwagaruka kuko imuna mukunda ko bababwira ibintu byo gusetsa timukunda kuri none Yesu yo guha miliyoni akagutegerezaho kumuheza ni ibihumbi bingahe harya umuntu Yesu miliyoni nangahe yicacu none ijana na miliyoni nayahe menshi none umuntu yaguha miliyoni wa rubona ukananirwa kumushimira ninginge n'umuntu yagukurira amafaranga irwanda idolari 200 yamara kuyaguha ukamuburira n'isabune yo kumushimira ko yahurukije iya yarya yamara gatoweka muzamwiga kumenya kuzirikana mutamenyije ntimwomenya agaciro k'amaraso Yesu yamenye kuko amaraso ya Yesu arahenze abaza babimenya nabanyamuka bo ku rwego rw'ikirenga ntimwomenya agaciro k'amaraso ya Yesu mutahaye mumenya ibintu bito bito byibanze ibyo amaraso biza bimenya abagabo b'ibigugu n'intiti mu mwuka amaraso ntazapfa kumenya abantu abana mugakiza amaraso azamenya abagabo bo kwizera Simigan. Anga yo nta abantu bari mu ide. No ntimure mukurya yeme kuva wa munsi ntimwari. Aho none. Gituma ibyo mubiri mubikunda ariko ibyo umwuka mukabyanga. Ikintu kije ku mubiri ndimo gutanga umwana azavuka bakamujana kuri yuwe. Ariko kuja mu mana mu kanisa bakabona ngwagisize umwana kuri yuwe yogenda yarayavutse bamaze kumukata umunyonyo ariko kuja mu kanisa ngwamaze ukwezi bakumva ngo aracyasize ariko kuja kuri yuwe bakagenda bamaze kumubyara bamaze gukata umunyonyo yuwe nibahamagaye numva ko yuwe nariyo yagaciro kuruta gusanga imana yuwe nikwizashira ariko imana ko ari yiteka kuki mukunda gukorera ibyinda indi zashira n'uyu mubiri twambika ariko iby'Imana ari ibyiteka ryose amen haruhaye umva ndatanga pole ku mukozi w'Imana Pastor Mukire pole sana amenye ibyabaye babuze umwana yagiye mu ijuru ariko ni ku Imana yashatse Yesu azabaheza abandi bana kandi Imana ishimwe yabakomeje mukaba muhagaze Imana ihabwe icubahiro reka nsome gira ariko nibi mvuze uko sibito abakongo muzamuke nango twama twuzuzwa twiruke niho muzamwumva ngo inkuba zakubise zigakubita hanze ariko ntizi kubite mu mutima izo nkuba n'ubu sindazimenye izi nkuba muza mubwira abantu ngo mu materaniro n'abanyamakuru niko bazamva ngo igitangaza kirabaye no wakanda muri kuri irya link ugashaka cha gitangaza cabaye ukakibura hano mwika nisa naho babaye nk'abanyamakuru baza baryosha ibintu uko bitari ngo n'ukuri ngo igitaramo kibaye mu nkuba zakubita zigakubita gutya mu kirere ariko ntizi kubite mu miterere izi nkuba zazi kubita mu kirere iyo zibanje zigakubita mu ngeso izi nkuba zazi kubita gutya mu gitaramo iyo zibanje zigakubita mu mutima wangana izi nkuba muzamubango ngo igitangaza kira iyo kibanjije kikaba ku rurimi rwawe rubesha rugahinduka kuko inkuba yikubise izimenagura izitwika izirandura bivuga ngo inkuba zakubise ibintu byahindutse siko inkuba siko izimera mwebwe muyize inkuba iyo yakubitagiriye iwacu niyitishe hageze amubwitwara nk'ikintu idakubise abantu yageze kubita urutoki rukama rwumba cyangwa ikamisatagura igiti gihagaze kama igisatura guhera iriya ikacisa bivuga ngo iyi inkuba zikubise ziza zikubita umutima wari ukomeye nk'amabuye ukabiranduka shobora kuvuga ngo nabajanye handa ariko inkuba zikubite ndasoma hajya nasomye ubushize hagira uturebera
nabanza rebe Yoshua 24:14. Tabo cha Yoshua 24:14. Turasubira dusome Matayo ubutumwa bwiza 21:28 kugeza kuri 32. Kubera umwanya basigira mwarimu rubona agira ibintu bikomeye, nanje n'umwarimu wanje naje shaka kumutegera n'umuvandimwe hano. Ndanashima Imana kuganya umwembi gira ngo iri ni rya kabiri duhuriye mu gitaramo, twigeze gusubira guhurira ahantu mwivuga butumwa bamutumiye nk'umuririmbyi Kayore gutyo. Nashima Imana uyu wacu azaca bugufi, timuzamubona fesi ye ko ari nk'umuntu uca bugufi. Hari abantu uzubona gukimiterera ukamubona ni nk'umubande, yaba umukobwa cyangwa umuntu wabe ningende ukagamubona ko ari amagenda n'ikintu y'igihomora. Ariko uyu mushiki wacu zambona sakwitona aragakiza. Hari abantu agakiza kaza gashobora kakava mu mutima kakabata n'ingingo, kakabata n'ingingo. Umuntu ntaba kigenda nkawe, umuntu ntaba kivuga nkawe, kakamubata wese umuntu agahinduka agakiza. Akaba abandi agakiza gusa kakabiriya mu mutima, ariko ntikabata amaguru, ntikabata ururimi, akazavuga ibintu birimo nko ibyambwiye ntaba ari byabwira sister ibyavuze hano yagera imbere ugasanga inkuru imwe ayivuzemo amakuru atandatu kwa gakiza kaba kataramushobora. Ngaye soma data wahabonye Yosua 24:14. Nuko noneho mwubahe Uwiteka, mwubahe Uwiteka mumukorere mujukuri. Kandi nuko Yoshua yavuze rino jambo ninkaho hari nk'ukundi kuntu bari bameze, none yamabwira ngo nuko noneho mwubahe Uwiteka nyabo kikubwira ikindi, mwubahe Uwiteka kandi ngo mumukorere mukuri ngo mutaryarya. Noneho muririmbe mukorere Uwiteka, musengu Uwiteka mutagira gute, mutaryarya. Bivuga ngo ababene wacu b'Abayuda bari bafite kumukorera kuri mu buryari, none hari ababwira ngo ariko noneho ni mumukorere mutaryarya. Kandi mukureho za mana, kandi mukureho za mana basogokuruza banyu bakoreraga hakurya yemwe. Tiwoba hari Imana twazanye zo kwa basogokuruza za nizihe hajya Imana za ryangombe za ryabingi kuzikorera sukuzizana ngo muvuge ngo mwazishinze mu. Iyo dukora ibinyuranye n'ici jambo ry'Imana rivuga tuba tuhaye dukorera za ryabingi, tuba tuhadukorera za ryangombe, ni ukugenda binyuranye n'ici jambo. Nuwako karongo konyine wagashoje no muri Egiputa uje mukorera Uwiteka. Somaye Matayo irya jambo twasomye 21:28 kugeza kuri 32. Bibiri navuga ngo ariko ibi mubitekereza mute? Habayeho umuntu wari ufite abana babiri, yego, asanga umukuru aramubwira ati, yego mwana wanje genda uhingire uruzabibu rwanje. Nawe aramusubiza ati, ndanze kugahayo ndanze. Uyu mwana urukonsomye innovers, uyu mwana aza nkora ku mutima yamabwira se wa kingene pastere yobwira nk'umukristo umwe nkanje akambwira nje mu Kristo kambwira ati we ngwino hano
ngai tori ante nkamamubwira ngo ndanze paste ariko uyu mwana ni igitangaza aiwe aiwe umu wogira nki kinyabufura byibuze ariko kandi no mwana uyu mwana niwe wagaragaje kuri kose kwari mu mutima uyu mwana yagaragaje agasuzugura ariko kandi karimo ubwenge kandi karimo ukuri kwemera ikintu utagikora kwitika ukavuga ngo ndemeye Yesu ndagukurikiye ukabivuga kuko bijya bada batubwira ngo twature ubundi kwatura siko kwemera nuko abantu bada bategereza umuntu ngo se ngo se ngo yavuze kimuzamwumva abakongo ko bakunda kubivuga ngo bazaba hadutegera cyane nimba ari ubukristo buba buzingiye nintagirwa amahirwe yo kuvuga kuri uriya mwanya mwari muntuze nk'umupagani uko mpfuye ntabonye umwanya rutebuka ntiyompame niwe bishop waje uko yovuga ngo baranta nkakabwa ngo ubwo ntavuze ijambo ryanyuma hirya nyuma niryo kuraga ngasigamwe nyamanyonga ngo uzomenye ikanisa n'abana kababwira ngo muzogume ku mwana ariko ijambo kera nararyititse umunsi mbwira shetani nkamubwira ngo guhera none sheta ugende naje ngende sinkira uwawe nawe nturi uwanje mbaye uwa Yesu birarangiye uwo munsi naremeye nopfa none nopfa ejo nopfa nsinziriye no kwicwa n'uruzi bo ndasa bo nohura n'abajura bakankubita igiti ndi uwa Yesu kibitegereje irindi jambo ngo nzavuge ningirirwa amahirwe nkabona umwanya wo kubwira abakorari bose nkababwira ngo ngiye mu ijuru musigare neza iyo niba ni nk'umuntu ugiye muri Amerika utazubona umwanya wo gusezera abantu akandika kuri WhatsApp wenda akabona umuntu umwe hazaba igihe umuntu asezera abantu bamwe ntasezera abandi timuza mubibona none umuntu natagira umwanya wo gusezera abantu kuri azaba agiye kwa shetani none kwizera mu kwitike twizera wa munsi w'urupfu cyangwa twizera umunsi twakiriye Kristo muri twe hari umugabo wanshekeje umugore we yakoze impanuka ngo amare kuyikora sinzi ngene twateye urwenya turavuga ngo ati naho ngo yari yikanze umugabo ngo yabonye ukuntu umugore amese ngo yamavati arapfuye ngo yamaguma kumubwira ngo niyirege amaze undi muntu aravuga ngo atse yari afite ubuhamya wari ugiye gusenga kuvuga ati imoto yamugonze yaragiye gusenga ngo yaye ngo kuriya ngo gusenga ni kimwe ngo ariko kandi ko nyine ngo ni jambo ngo yaza guma kubitaho ngo atahe mu koma yatewe irege irege nza gusanga dufite challenge cyane yo kumenya agakizi cyarico eme ntabwo gakiza tugategerereza umuntu ubu buzima bw'abakristo nicyo gituma bibiliya itubwira ngo eme eme nicyo gituma bibiliya itubwira ngo twabatuse mu bubata bumwe ngo tubatwa mu bundi bubata ni ukuvuga ngo twabatuse kwa shetani tubatwa mu bubata bw'umuco ari wende kristo bivuga ngo ntitukirimbata ziki zibyisi turiho bibiliya ntimuzamwumva kuvuga ngo turiho iyi si turiho ngo ariko ngo mu buryo bw'umwuka turi mu ijuru muzamubwira ngo ubwo buryo bw'umwuka ni ubuhe ni ubuzima bwo kwizera amen ati noneho sinzi byatuzaniye uyu mwana rero yantangaje uyu mwana ise yarabahamagaye ari babiri yabanjije ku mukuru aramubwira ngo ngwino hano umwana arumvira araza ngo amare gushika saramwati noneho genda hariya mu murima uje guhingira uruzabibu yamabwira se ngo ndanze ariko ngo arangize ngo arihana aragenda umwana wa kabiri niwe ndyarya niwe gitangaza niwe uzomara abakristo
umwana wa kabiri we ngo araza aca bugufi yumva se aramutegera isa ramwati mwana wa nti isanti yabuze niyenda kumubwira ati mukuru wawe ndamuhamagaye abayibamba haranani bibiliya ntizi bivuga ariko mu kiganiro biragaragara ku ise ashobora kuba yarabwiye murumuna wa mukuru ko mukuru we yanze ahamwe ati genda uje kubagarira uruzabiyo waramubwira ati papa ndagiye ngo arangize wa mwana nti yage buriya ukuri Yesu uyu mugani yawuciriye kubera abafarisayo bari baramwihenzeho kandi abafarisayo bubaka ku mategeko cyane amen bubaka ku mategeko kandi kose kabaye bagakenera ngo bagenze ku itegeko rivuga amaze Yesu abacira uyu mugani uyu mugabo n'abana be babiri arangije arabaza ati hagati y'aba bana bombi ninde wumviye se bibiliya igasubiza ngo n'umwana wa mbere kandi ari we wagaragaje ko yasuzuguye bibiliya muzi ici dushakaho inzikerera ngo ukuri ko mu mutima guse n'ibikorwa dukora ariko zoba bigayitse binateye agahinda kwemera ikintu kukanwa ariko mu mutima tugihakana ahubwo ukuri kwacu ko mu mutima kugomba gusa n'ibikorwa dukora hano hanze amen tacho zoba bimaze kuvuga ko twizeye ariko imirimo yacu idasa nabizeye ahubwo biraruta ko tutabivuga ariko tukagira gute tukabigaragaza amen amen Yesu yavuze ijambo arababwira ngo mureke mbabwire ngo indyarya musome hepfo mubanzirize nk'inyuma arababwira ngo indyarya ngo ni ngo nabamaraye ngo ndababwiza ukuri yuko ngo bazabatanga kwinjira ngo mu bwami bw'Imana ariko mwumva uwo mubabara ukuntu duhora mu ikanisa ukuntu duhora hano mu murimo ukuntu duhora turirimba ukuntu abakongo dukunda igitaramo ukuntu bamwe muba mwasize akazi bamwe mugasaba ofu abandi mugatanga ikiguzi kugira ngo babasigarire ku kazi ariko bibiliya ikavuga rino jambo hari umuntu yayibwira wenda gusana ikavuga ngo ndababwiza ukuri yuko ngo bamaraya ni ngo ni ndyarya ngo bazabatanga kwinjira mu bwami tibibabaje mwari mu rubona abantu b'indaya bahoririye hanze abantu babasinze bababana bataza bagera mu ikanisa natwe turi horamo muzi mpamvu ni ukubera yuko ibyo tubamo binyuranye n'ibyo dukora ibyo dukora bidasa n'ibiba mu mitima yacu niko abafarisayo ngo bari bameze Yesu yababwiye rino jambo ry'ukuri hariya Yohana 3:8 gukomeza ngo muzamenye ukuri ngo ukuri nako ngo kuzaba batu none ngo bakambwira se kuratubwira ibyo ukuri tuzabatuka se twigeze tuba imbata twebwe abana ba bo kwa muzehe wa Imani bo kwa Ibrahimu twigeze tubatwa se harambira ati reka muri abana ba Ibrahimu muri abaso shetani kuko ibyo mukora birasa n'ibya shetani mwigeze kuko iyo muja kuba abana ba Ibrahimu muba mwarakoze nki kibya Ibrahimu Amen. Iminota yanjye irashize. Ariko icyo nashakaga kubabwira ni iki. Dukunda amateraniro cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Ariko tada gutwara umwanya wa rubona. Iminota bampaye irashize.
dukunda amateraniro cyane imana ihabwe icubahiro dukunda kuririmba cyane imana ihabwe icubahiro dukunda gusirimba cyane imana ihabwe icubahiro dukunda gutanga cyane imana ihabwe icubahiro ibyo ni byo abakristo ariko mbere yuko dukora bino umuntu azabanza asuzuma umutima we ayo uza wibaza wibaze ngo ariko naramenye ese uwamenye aza sati utaramenya iwaza sati ko tuza tuba mu ikanisa ibyo dukora bigasa n'ibyo ababa hanze uko kumenya ko murumva murumva iryo sano icyatumye Yesu abanangurizaga arababwira ngo muraba so shetani ni ukubera yuko biyitaga abana ba Iburahimu kandi batagenza uko Iburahimu yagiraga gute yagenza ntabwo banyuraga mu nzira ya Iburahimu iyo muje kuba abana ba Iburahimu timube mukora ibi ariko impamvu mukora ibi mukora nk'ibyaso shetani kuko ibyo mukora n'ibyumwijima bikomoka kwa shetani bavandi mugenzure neza ko ibyo tubamo bisa n'ibyo tuvuga ibyo tuvuga bisa n'ibyo dukora ibyo dukora bisa n'ibiba mu mitima abafarisayo bagiraga ibintu kukano bitababa mu mutima mu mitima bakabindyarya mu mutima bakaba babeshi mu mutima bakaba abanyarugomo mu mutima bakaba bagambanye mu mutima bakaba bicanye mu mutima bakaba abantu ariko mu bikogo nzandiba abantu benshi bene wacu kareba nkagenda nitegereza abahungu babako nkayitegereza abasore urubyiruko rw'abakobwa n'abahungu kareba nkahava nkaja muri kinama kareba abo twabanye nk'iwacu kabase uku kanaka yarize umuntu yo kwizera akabaho imyaka irenga 20 nta gikorwa cy'umwuka umwukaramu araserebura kuri we cyo kavuga se uyu Yesu ni wa wundi wahamagaye Iburahimu ni Yesu wabasamweli uryo wahamagaye Samweli w'inayote ni Yesu waba Daudi ni Yesu waba Daniyeli ni Yesu wa Shedraki na Meshaki na Abedenego bavuga ngo n'ukuri nubwo itadukiza ngo tuzapfa ariko ariwo abantu bizeye bava inyuma bagira ujasiri yo mu rwego uzi kuvuga ngo nubwo Imana itadukiza ngo nubwo Imana itadukiza agashira windahira akavuga ngo n'ukuri tuzapfa ariko hari abantu ariko ngo Imana ngo nimburi Imana muracyaba kuri bene ayoma furaza avuga gutyo umuntu umaza imyaka 20 mu gakiza ngo nimburi Imana ngo nutabikora ngo nawe izina ryawe ngo riragaho iryawe rigaho iry'Imana rikaguma ari iry'Imana ngo nukuri Imana ngo kino kibazo mfite ngo nukuri ngo nutakinge murira ngo nukuri ngo nawe ngo woseko aho ninde woseka Imana ngo nukuri ngo nawe ngo wokuga Imana gasi nkamwene wacu nkanje gapapa ngo nukuri ngo nubikora ngo ndamenya kuri Imana cyangwa utariyo yo Imana ngo nitaguha kankoto nitaguha gatimbo nitaguha ifaranga zo kwishura inzu rente ni uyitegeye Imana uzuyirebera kuri rente Imana ko yaretse Yobu agategwa na bamayi ba mbere igitero cya mbere cyaraje cica abantu bamayi ba mbere mayi ya kabiri iraza yica amatungo igikundi gaca kabiri cya bamayi kiragenda mayi ya gatatu iraza itwara indogobe zose ziragenda ko murumva agaciro ko kugira ukuri mayi ya gatatu ya kane iraza itera umubiri urarwara atangira nyine yumva nk'ishushira akazagira ngo ni nk'umusonga
kwenda araje hariya kuri farumasi bamudunga gashinge akiri pe biranga hagiye kunono kuri ka dispensaire biranga aja kubitaro bikuru nimba ari agakani iwabo sinze ariko nyine nabo bari bafite ibitaro baragerageza biranga mvuze agakani kugira ngo mwumve bari bafite ibitaro byiwabo ko yarivujije yobu yarivuje biranga ageraho binanirana aravuga ngo abana n'uburwayi ngo ageraho ngo azayishimisha urujo kubera uburibwe ariko yobu ari kuri ya mugabo yari yariseye yobu wageragejwe n'umugore umugore wiwe babanye iyo myaka yose basheri uzigacira umugore agira ariko nawe ngo yaramugerageje amuvaho ariko yo akaendelea tu kuimarika kwa katika imani bado hajatingizika hapana lakini wewe unamuona Mungu kwa sababu ati UN ikifanya mambo yake wewe wanakuita kwa UN unafika kwa ambas unafikiria ndio Mungu anakutua hapana hatumtegemee Mungu kwa sababu UN inatuita hapana hiyo si Mungu sina hawa wa Somalia wanafanywa wanaenda na wengi hawajamuamini imana ntabwo tuyitegemeye kubikaratasi kuko hari nabaza bariganya abantu izina ryawe rikagenda mwabana none se imana izabishize ni nkikaratasi cyangwa ni nkati kamwana y'abagore zimwe ziri ya ruguru kwikaratasi ziza zisaza kumubiri uzusaza none umubiri wawe nurwara umubiri uzusaza ugashira ariko ikinduka itazagishira imana hayipoteye kamwe imana hayipoteye kamwe ukuri ntikuza gushira ukuri n'ukuri kuzageza iteka n'iteka Yesu ntazashira mu buzima bw'umuntu uwamumenye ntazashira iteka ikorase ziza zishira diplome ziza zisaza igacuya neza igashira umubiri w'umuntu uzusaza uko nari imeze nkiri umwana ku mugoro siko nkimeze uko nari imbangutse nkiruka sinoba nkiciruka gusa umubiri wanje umaze kuragenda utakaza abasirikare ko baragenda bavanga muzehe uko yari ameza kingana naje siko akimeze ushobora gusanga yarakomeye yarakoraga ibintu by'ibikorwa biteye ubwoba z'amaboko kubera imitsi kubera imbaraga ariko ubunyine ntiyobaka ibikorwa imana rero suko umubiri uzusaza abana bazabasaza yego ubutaka buza busaza ntibube bukicera ariko ikintu kitaza gisaza ni imana mu muntu umuntu azasaza agasaza ariko agakiza yakiriye muri we kaza gahora kari gasha tabasaza muzamwumva bavuga imana ukaza umwumva karayivuga nk'umusore kariya nagakiza iriya ni imana nimba mwaramenye ukuri kuzabaha amahoro kuzabaha kwidegeza kuzabaha kwimanifest kuzabaha ku explode muzarekura muzaturika murekura ibintu mpamvu tuzadukekera abantu mu bintu kubona umuntu agukoreye ikintu buriya nuko nyine uzumukekera aho atabibye uzumukekera kwera umwumbati kandi ari ikigoye abantu tuza tubategamo imana ntayo bagira tukabategamo kuba tubibamo urukundo ineza n'amahoro nta mahoro umuntu undi yagira amahoro atagira agakiza muri we amahoro agira abagira agakiza ndagushimiye Imana gushimiye uyu mugoroba sinzi ko hari hari umuntu tuvuganye ubunyine sinzi ko hari uwumvise sinobimenye ariko ico waduhaye kuvuga waduhaye kurekura kujya umudama azasohora imbuto akagenda gatera ntazamenya ngo kino kigori kizera ngo kizavamo binga ariko azagenda kabiba iyi ni imbuto natwe tubibye tuyibibye mu mitima tuyibibye mu murima kandi kwera bivana n'ubutaka iteyemo uzumeza ni wewe ariko ubutaka ni umutima w'umuntu uko umutima w'umuntu uhagaze nizo bizaha agaciro iyi mbuto kumera muri we ndagushimiye ko
tubibye kandi iyi mbuto idapfuye ubusa izamera cubahiro kibicawe amahoro yawe aganze mu izina ry'umwana amen dengejeho.